Nongeye kubasuhuza abakunzi ba Iwacu TV show. Shimira wowe wakanze subscribe kandi nawe utarakanda subscribe. Iki nicyo gihe ngo washe gukanda subscribe. Uyu ni wo mwanya wawe warateguwe ngo washe kuba wakanda subscribe kugira ngo ujye waje kudukurikirana mu biganiro byose binyura kuri ino channel yacu, ujye waje kubibonera ku gihe, kandi wibuke gukanda subscribe rwose ukana na all kugira ngo ujye ubona notification ku gihe, ubashe kumenya amakuru. Kandi musanzwe muzi yuko ino channel yacu ariyo channel yonyine ubashe kuba wamenya amakuru ari kubera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda cyangwa ari marabera hanze hose. Iyi channel niyo yonyine amakuru waje kuba wayimenyeraho. Rero kugira ngo dukomezanye n'inkuru y'uyu munsi n'amakuru y'uyu munsi, bantu kandi subscribe kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu. Rero noneho mumenyereye niyo nk'isanzwe, murabizi mba amakuru yizewe, managiye nkigerera kuri teri nkikurira amakuru nkabazana amakuru yizewe. Ntago nzabazana ibihuha cyangwa mbazana amakuru atarayanyayo, ngiye nzambazana amakuru ahangaha mpagazeho kandi nzi neza. Rero hano kuri screen zanyu buri wese murabona ikipe ya APR. Iyi ni ikipe ya APR muri kubona, aba n'abakinnyi bamwe mu ikipe ya APR. Ikipe ya APR rero sinzi ko nayivuga uyu munsi, ahantu abafana bari nibo bonyine bantu ba mbere babasha kuba bayivuga, kuko ikipe ya APR yanejeje abafana no munsi kuri match yabaye ya Rayon Sport na APR ya derby y'igikombe cy'amahoro. APR rero yabanje igushimije ikintu bita umufana. Noneho hari n'abafana bamwe na bamwe bafanaga Rayon Sport no munsi bahise bayivaho ngo bari gufana APR kubera ibintu yakoze. Mu gitondo nageze ngo umunsi w'ejo mu gitondo twahoze tuvugana mbabwira ukuntu APR yiteguye. Njye nageze ku kibuga aho iri kwitoreza, ndeba uburyo iri kwitoza n'uburyo irimo irapanga imyanya. Wabonaga ko ari ikipe iri seri ishaka iki gikombe cy'amahoro, dore ko yari imaze n'igihe itagiherutse, kuko yareka kugitwara muri 2017 niyo yakaga gutwara icyo gikombe. Uko biri kose rero kumva ko yari gifitiye inyota rwose, yari gifitiye inyota. Rero ngo tuvugana APR mu no mugoroba ku munsi w'ejo ni mugoroba saa moya n'ubare igikombe bagitanze. APR ye rwose yabashije kuba yatsinda Rayon Sport, ikaba yegukana igikombe cyarayinaniye mu minsi yashize, kuko yahoraga iviramo finali cyangwa ikavamo itanajyana finali. Ariko noneho uyu munsi w'ejo rwose yabashije kuba yakwegukana igikombe cy'amahoro. Noneho njye najya mubwira ibyabereye mu kibuga. Noneho sasa mu kibuga hagati habereyemo match iryoshye, kuko igice cya mbere cyose ikipe ya APR yari iyoboye. Umunsi w'ejo rwose yari iyoboye, kuko mu minota 3 ya mbere Watara yashyizemo igitego cyihuse kandi igitego cyiza cyane. Twongera tuvuga kuri wa mukinnyi Watara. Uyu mukinnyi Watara rwose mubwiza ukuri mw'abantu mwose mwe muri kunyumva kandi muhora munyumva, uyu mukinnyi Watara uyu ni wo mwataka muri kino gihugu cy'u Rwanda, uyu ni wo mwataka wa mbere ukomeye. Rero ikintu nakubwira cyo ubu ngubu APR noneho amakuru ngiye nabashije kuba namenya numvishe kandi anagaragara, Rayon Sport nititona na champion irayirata, kuko ubu ngubu APR igiye kuzana imbaraga. Igiye kuzana imbaraga ziteye ubwoba. Noneho kubera iki gikombe cy'amahoro ibashije kuba yafata n'uburyo itsinze Rayon Sport, kandi ibitego bibiri ni ibitego byinshi cyane. Njyaga abantu babarebye match mwabibonye, kandi n'abantu namwe mutarebye match mumenye Rayon Sport yatsinze ibitego bibiri. Igitego cya mbere cyatsinzwe na Watara, icya kabiri gitsindwa na Mugisha Gilbert kuri pass ya Ruboneka. Nongera kuvuga umuntu bita Mugisha Gilbert nawe yatweretse match iryoshye umunsi w'ejo rwose. Rero ubwo ngubwo cyo nababwira yuko nuko APR igiye kuzana impinduka muri ino champion, irashaka kuyitwara, kuko Rayon Sport irushinota rimwe ryonyine, inota rimwe rero zinota kuri APR. Rayon Sport yaramutse ikikiye gatoya APR igikombe rwose yatikegukana. Rero murabizi nini yori nk'ibisanzwe. Ikintu nagushishikariza wowe ushaka kuzaza uba wamenya amakuru mashyashya cyangwa amakuru yabaye mu gihugu, yaba y'imikino n'ibindi bintu byose bitandukanye n'imyidagaduro, nta handi hantu wayatanga ni kuri ino channel yacu ariyo Iwacu TV show. Kandi subscribe tujye tubasha gukurikirana no mu bindi biganiro byose bikurikira. Ciao ciao.